ni amakuru ari gukomeza kugarukaho cyane ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye ibitangazamakuru bigiye bitandukanye ariko cyane cyane nabonye aya makuru ari kuvugisha abantu ku mbuga nkoranyambaga uyu mukobwa witwa Kirungo uyu mukobwa witwa Kirungo mw'abantu mwe ibintu ari gukorera izi mbuga nkoranyambaga dore ko ari n'abantu bari kuvuga bati mwemburetse gusohora indirimbo mwokabyara mwe umukobwa bita Kirungo ari gukora ibara uyu mukobwa amazina yiwe yitwa Mukeshimana Angela inkuru yo muri ubu bwoko ni ngo ngiye kuba nayikugezaho inkuru imeze gutya nubwa mbere ngiye kuba nayikugezaho I swear nukuri nubwa mbere uyu mukobwa ari gukora ibara uyu mukobwa witwa Kirungo asanzwe bahariye muri kira gihugu cy'u Burundi hanyuma ni umukobwa uvuka mu ntara ya Karusi ngira ngo abarundi bashuje cyane ni benshi bagenda badukurikira cyane nukuri kandi abanyarwanda barundi we are the same ngira ngo cyane cyane iyo dukoze inkuru z'i Burundi abanyarwanda barazikurikira kubera ko mu by'ukuri usanga dayika abanyarwanda n'abarundi turumwe yasi ni mvuga gutyo uri buze kuza kwa wabyumva n'ukuri turumwe uyu mukobwa nk'uko nari mbikubwiye avuka mu ntara ngo ya Karusi nga asanzwe ku mutumba wa kamaramagambo muri komine mu ntara ya Muyinga bivugwa ko nk'abantu mwe amabara yaje kuza kuba yakora cyangwa se akazi yikorera karenze cyane uyu mukobwa ngo akazi kiwe ni ukubyuka agakaraba agasa neza akitera ikirungo koko izina ni ryo muntu hanyuma uyu mukobwa akazi kiwe yikorera nk'uko abakenyezi bo muri iyi bo muri aka gace donc bo muri iyi ntara ya Muyinga ahantu asanzwe ababivuga ni ukwitera ikirungo gusa hanyuma agatwara akazi gutwara abagabo babandi uyu mukobwa ngo akora uburyo bwose bushoboka bwose yabinde bavuga ngo abagabo banyu murabasama namugira gute yarangiza aba bagabo aba donc akabiyereka akasa neza hanyuma n'abantu mwe babagabo bakararo abagore bo muri aka gace uyu mukobwa asanzwe atuyemo mw'abantu mwe bararekarama bavuga bati Kirungo atumariye abagabo ngira ngo indi ntwara akoresha ngo ni ugusebya aba bagore kuri aba bagabo ngo avuga ko donc ibintu ngo by'amabanga yabubasa avuga ati abagore banyu wapi kabisa ati ngewe muze nakubwiye ko iyi nkuru ari ubwa mbere nagikora nanjye ubwanjye nasetse cyane ibitekerezo byinshi cyane iraza kuza kuba nabigusomera ubwo abantu benshi bari ku aba bagabo se buriya ni abagabura cyangwa bakabise irindi zina kugenda bagasebya umugore wawe ibintu nk'ibyo ngibyo hari umukobwa uri kubikora nyine wumve ko ni inkuru yateye sagacana uyu mukobwa akisiga ikirungo yarangiza abagabo babandi bikavugwa ko ngo umugabo babonanye n'uyu mukobwa witwa Kirungo umugore wahita asezera ngo bwose ahita asezera akavuga ati Kirungo me byarangiye abagore basanzwe baturanye muri aka gace kamwe na Kirungo ngira ngo nini ibintu bageje mu buyobozi aho kuri ubu ngubu ari na kesi byabinakubwiye ngo iyi nkuru ni ubwa mbere nyikugejejeho iyi kesi yaje kuza kuba yakwinjiramo n'ubuyobozi ku buryo byaje kuza kuba byagira kure nabonye ibaruwa iva mu buyobozi mu ntara ya Muyinga ahantu uyu mukobwa asanzwe atuye ibaruwa yirukana uyu mukobwa muri aka gace ngira ngo iyo baruwa mw'abantu mwe reka nyikugezeho ngira ngo nasese cyane ngira ngo
Nitangazo rigira riti musitateri wa komine Butihinda ngira ngo ni mu komine Butihinda ngo yisunze imyidogo y'abakenyezi bamaze kumwitura abo kumutumba kamara magambo bidogera umwigeme yitwa Mukeshimana Aliyera batazira Kirungo avuka mu ntara ya Karusi yaje kuba kuwo mutumba ko abatwara abagabo agam ngira ngo nitangaza ubona ritari kuboneka neza akanacyoza abakenyezi babo bagabo bafashwe ati bahafashwe ingingo ikurikira donc no gutwara nyina bagabo aho uyu musitateri wa komine Butihinda yaje kuza kuba yagaragaza uburyo abakenyezi ba donc bamuregeye bavuga bati rwose uyu mukobwa aratubangamiye muri aka gace ngira ngo aho ibitangazo rigira itufatiye kunyifato mbi y'uwo mwigeme ifise intumbero yo gusambura ingo cyangwa se gusenya ingo z'abubakanye ati uwo mwigeme arirukanwe muri komine Butihinda kuva ku igenekerezo rya tariki ya 7 damukiza 2023 donc agaragaza uburyo guhera ku itariki ya 7 guhera ku itariki ya 7 aniyera yirukanwe burundu muri aka gace kubera iyi nyifato mbi ngira ngo yaje kuza kubasoza agira ati umukuru w'umutumba kamara magambo asabage gukurikirana ishigwa mu ngiro ry'iyi ngingo nibwo iyi nkuru imeze gutya nyikugejejeho mu gace ahantu bakavuga bati cyane cyane mu gihugu cy'u Burundi bakavuga bati rwose mu by'ukuri turakwirukanye ni mu gihe mu ngingo y'u Burundi ya 33 ngira ngo ni ingingo yo kurengerana avuga ko abanyagihugu cyangwa se uburenganzira umunyagihugu abafite umurundi abafite mu gihugu kiwe aho iyi ngingo igira iti abarundi bose barafite uburenganzira bwo kuja no kugerera atankomanzi aho ahariho hose mu Burundi ati kuhimuka canke kuhagaruka aho mu by'ukuri ingingo igaragaza ko umurundi ahariho hose afite uburenganzira bwo kuhimuka cyangwa kuhagaruka atafite uburenganzira bwose donc nta nkomyi u Burundi afite uburenganzira bwo kuba yaba mu gihugu kiwe ngira ngo niba ari isesengura ryaje kuza kuba ryakorwa nabonye uyu musitateri wa komine Butihinda cyangwa se uyu muyobozi wa komine Butihinda yaje kuza kuba yakwivuguruza agaragaza ko ngo arereri yabaye aho abantu benshi ku mbuga nkoranyambaga bagendaga bavuga bati eh batise mu by'ukuri no kwirukana umunyagihugu cyangwa se bakamwirukana mu gace kubera aya makosa nta no kumuganiriza buriye ibyo bintu mu by'ukuri buri ibyo bintu bikurikije amategeko nabonye kuvuga nkoranyambaga uyu muyobozi bamwihaye cyane hanyuma uyu muyobozi uyoboye intara ya Muyinga aho uyu mukobwa asanzwe atuye ngira ngo banditse igifaransa aho bagaragaje uburyo mu by'ukuri arereri yakozwe n'ubuyobozi bwa komine Butihinda mu kwirukana uyu mukobwa aho baje kuza kuba bakura ngo iki cyemezo kuri itariki ya 6 z'uku kwezi kwa 4 muri uyu mwaka w'2023 icyo cyemezo gikuweho n'intara ya Muyinga aho uyu mukobwa asanzwe atuye ngira ngo uyu mukobwa bimwe mu bitekerezo n'ubundi byaje kuza kuba n'ubundi byagarukaho ngira ngo yaje kuza kuba yatangaza amagambo n'ubundi abantu benshi bajijeho cyane aho bagaragaje bati ndi kumwe na Yesu ntacyo nzaba na ati naho abanyambika urubuga ati kubwo nuko ati babona nguma nsa neza ati nta kindi nzi kuri ibyo ngivyo ngira ngo
nk'abantu umwe uyu mukobwa ku mbuga nkoranyambaga mu by'ukuri iyi nkuru yiwe yaje kuza kuba yatera sakwe sakwe ibitekerezo ni byinshi cyane biri kugaruka kuri aya makuru banamaya makuru ni menshi cyane nk'abantu benshi bari ku ibitekerezo amakosa ati n'abagabo babo ati none we nimba abarungira neza ati wumva boreka kumukurikira cyangwa naho abamwirukana kirabuza ko bamusanga aho iyo yagiye ati niba mukurireho akavyodi undati nawe ati arirunga pe gusa rero abagabo wapi kwera ati bisubireho ati none yaramurungitse he atari abantu benshi bari kurenganya abagabo ndetse n'umuntu aba birukanye uyu mukobwa muri aka gace batese donc ni ibintu byateye sakwe sakwe batese none baramwirukana abagabo ntibazamusangayo batahubwo niho agiye kubatwara neza atahubwo agiye kubakura muri iyo ntara arabajyanye ibintu nk'ibyo ngibyo ku mbuga nkoranyambaga mw'abantu uyu mukobwa yateye sakwe sakwe ku mbuga nkoranyambaga z'i Burundi imbuga nkoranyambaga zo mu Rwanda ibitangazamakuru bigiye bitandukanye aho benshi bari kugenda bavuga bati uyu mukobwa aya mahano yakoze ibintu byabaye mu Burundi mw'abantu birarenze cyane ndabakunda nitwa Shadu dukomeze tubane.